wayobowe sibyo mwabura gusima hari mu wayobowe nande ko madamu wawe matari muri kumwe ko grafiri wawe ubaha utinya nayo nyuma y'izo nshuro ebyiri zonyine nongeye kugufacingaho umunsi wa none sinzi ibyo wacagamo sinzi uko byari bimeze ntago mbizi muhuze ukuri nimba rero wakutubwira ukatubwira urugendo rwawe n'umu diasipora cyane cyane ni nacyo kintu cyakumenya umuntu waje witwaza ngaje gufasha kumbi hari ibindi bindi ari nyamusekana imbereka ahubwo akeneye gusenya urugo rwawe njye niko nabibonaga tu sinzi rero ukuntu wowe icyo ubivugaho kuvuga ngo bazamve neza yego afite impamvu impamvu ze zari zimuzanye afite impamvu ze zamuyoboraga abantu hano bagufashe nabi bibaho mu buzima bro abana bibaho ibyiragira utubwire sibyo bibaho mu buzima ryo umuntu ashobora kuza akagukoresha mu nyungu ze bwite atita akaza akakareba ibibazo urimo akagufatirana akagukoresha mu nyungu ze bwite sibyo nta kindi kintu bitayo sibyo tubwire tubwize ukuri brother iyo nitegereje neza nkareba amazina innocent iyo nitegereje neza nkareba amazina innocent Necereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana I love you so much come to me je t'aime trop nalinga mingwana manzina innocent nukurinda bashime mwahisemo neza nukuri murabibanye manzina innocent songa mbere turabashyigikiye Brazi yanze ko tuganirira hariya uruhande rw'iki rw'umugore we umugore we afite ibibazo aratwite yenda kubyara arambwiye ngo tuze twitsimba hangaha ambwira ibibazo bye nk'umuntu w'umugabo kandi nanjye nyine mpisemo kumwumva kubera ko hari ibintu ashobora kuvugira iruhande rw'umugore we bitewe n'ibibazo afite ugasanga bimuteye depression rero nanjye ubu mfite amatsiko y'ikintu Brazi agiye kumbwira reka tumwumve Brazi bimeze bite man meze neza ndashima imana ewana kabisa imana niyo gushimwa cyane pe ntacyo naga imana yego gusa uburyo ubuje mu murugo ntago ari sawa pe ngiye ntekereza nawe tumyemera nabi kuko uriya mu buzima kenshi twinjira mu buzima cyane ariko wenda sinabiko bremingira uko ari byo dufasha ari byo dukemurira yes ariko umva umusa ndakumva cyane tateguje abantu bamenye uburyo bakwakira icyo nawe ubwawe umuntu w'umugabo urabizi ko atari cyo n'uburyo ushaka byuzu ushaka amakuru hari uburyo washakamo ariko atari kuriya wenda ko nagaciyemo please ubutaha ujye umenya uburyo ki wegera abantu kugira ngo ugire ibyo bavana square dore rero ngiye buriya sibyo naje hano mu rugo iwawe sibyo ntago nari niteze ko ngiyewe ndi buhagusange sibyo dore impamvu sibyo madamu wawe sinzi nimba waregeze namenya ko yagiye kwa muganga kuko narabikubwiye wowe wagiye wamenye ko yagiyeyo kuki utamenye ko yavuye ntago nashaka ko bijya hano hanze na rimwe nubwo ubu kuva bigenze gutya n'ubundi ngomba kuvuga ukuri kuko n'ubundi namaze kugaragara kuri kamera ya kuri ngomba kukuvuga ikiba kikaba kuko narindi garuriro mfite nawe ahuri ubimenye uko byagenda kose uko wabikoze uko byagenze ni byinshi cyane gusa njyewe icyo nshaka kuvuga ni uko ndi mu rugo abenshi bagiye banuka abenshi bagiye babreminga bagiye bavuga uti I don't care nawe ufite ubuzima ubayemo nawe ufite ubuzima waciyemo ibyo wacamo byose muri ubu buzima utarwanye nabyo udahuye nabyo ngo ubashe kubitwara neza ni we bigira ingaruka so ingaruka zanjye mfite uburyo nazitwaramo wowe se ubreminga wowe ujajinga wowe izawe uzitwaramo abantu nimukajajinga mutaramenya reason why
Jewe kuri ubu ndi hano. Ariko ndi mu rugo nsa nk'uvuye mu ibohero. Bikamite mu ibohero. Gusa Imana yaratabaye kuko Imana yorihoze. Imana yagutumiyeje wowe ukaza muri iki kibazo nubwo rimwe nari murengera ni ntago ninya kubikubwira. Imana yazanye abantu beza bafite imitima myiza bagafasha umuryango wanjye ukava muri ibi ngibi bikuma ari guca. Abaje biyita. Njye naratotejwe mpasha. Hariya warazaga ukaza undeba usanga mu kabari iki n'iki usakuriza iki n'iki. Nabura uburyo nabona nyine ni gutunganya mbese urikunira umwanya wanjye. Ya nabibonaga tu nabibonaga ukunyumva ukumva cyane ngiye guteza amatwi kabisa. Narayobowe mwarwa ni gusa ibimenyetso ndabifite n'ubundi ngiye imbere ya kamera icyaba cyose ndacyiteguye niyo mpamvu na kintu kuri ubu ngubu mvuga uti natinya kuko n'ubundi ibyaba byose biba kuba impamvu yabyo. Nari navuze ko nashaka kujya imbere ya kamera kugira ngo bamenye sibamenye ubundi sibamenye ibyo ndimo ariko iyo ikintu cyashatse kuba n'ubundi kirama purize. Urambwiye ngo warayobowe sibyo? Mwabura gusima wari wayobowe nande ku madamu wawe mutari muri kumwe ko grafiri wawe ubaha utinya nayo wamutewe kwatsi wayobowe nande tubwira rega tubwize ukuri iki niyo ngiye n'ikindi kintu kinshimishije ngiye nabonaga uri umusazi nabonaga uri umusazi pe kwako ibikorwa wakoraga nabonaga ari ibintu nyine biraho ngaho si koko abantu barwaye ibisazi gusa cyangwa umuntu ashaka no kugira ari n'izindi mpamvu ushobora gutuma wagitinga nk'umusazi kuko abantu bose bahita bapointinga ku gusa biterwa na activite zawe cyangwa abantu bose barasaze n'ubundi buri wese wenda yarasaze mu ahubwo biterwa n'ibikorwa byawe sibyo ahubwo njye hano naboneye ko ibintu wakoraga utari umusazi ni hariya ukimara guhura n'uriya mu diasipora wahise uba umuntu muzima utangira kumenya kunywa akayoga gahenze hariya se kuko uko nagufesingaga mu maso uko nza kukureba ibyo wambwiye yewe muzanye ibipapuro byo kwa muganga ngaha shuwa wajyanywe kwa muganga se njye duherukana bigaragara nk'aho urwaye ugiye bakujyanaga kukogoshesha ujye umudasipura kujyanaga ngagiye kugura imyenda no kukogoshesha nicyo gihe nyuma y'icyo ngicyo ntekereza ko twahuye inshuro ebyiri zonyine nyuma y'izo nshuro ebyiri zonyine nongeye kugufesingaho umunsi wa none sinzi ibyo wacagamo sinzi uko byari bimeze ntabwo mbizi ntuhuze ukuri nimba rero wakutubwira ukatubwira urugendo rwawe n'umudiyasipora cyane cyane ni nacyo kintu nshaka kumenya umuntu waje witwaza ngo aje gufasha kumbi hari ibindi ari nyamuseka n'imbereka ahubwo akeneye gusenya urugo rwawe njye niko nabibonaga tu sinzi rero ukuntu wowe icyo ubivugaho kuvuga ngo banza wumve neza yego afite impamvu ze zari zimuzanye afite impamvu ze zamuyoboraga gukora ibyo akora sinzi nimba ari imana sinzi nimba ari ikindi cyamuyoboraga kuza kuba yafasha Ibra ariko by the way icyo namufashije ibyo yamfashije ndabimushimira kuko byinshi yamfashije ariko icyantangaje ni uko ibyo yamfashije byose nanjye ngomba kubyishyura shuwa nibaza se kuza gufasha ibintu bikagenda gutya njyewe ndi hano nyine ndi mu rugo niyo mpamvu nakubwiye uti ko nashaka ibintu byo kuva imbere y'amakamera wenda mfite n'ibimenyetso nimba ubishaka nabikumvisha urambwiye ngo ibyo yagufashije byose ngigiye kubyishyura umuntu nyirizina tubwire abantu babimenye n'abantu bakujajinze mu bwabo bamenye ukuri sibyo hari abantu bagufashe nabi ukeneye guhereza ukuri ukabohokana nabo sibyo se
ari kukwishyuza ibyo yagufashije ni ari kukwishyuza amafaranga yo gukogoshesha ndabona ni imyenda rwose yaramaze kugura ari kukwishyuza amafaranga y'imyenda ni bara kuvuja kukwishyuza umva kugire ba je ira minsi yose maze yego muri kumwe cyakoza abantu segeye bamavoti n'undi we byagiye kumwe Wayambwira tubwire. Ako ndi kwivuza. Ari kubwira imbaganya mwishanga. Kwivuza ni kwivuza. Shimana. Ariko bamubwire ibyo riya. Ibirebire. Ese undi yaragamije iki kuri wowe bro? Nimba nta banga. Kuko ni kugufasha bisanzwe cyangwa hari ibindi bindi byari biri inyuma kugufasha ashakaga. Komera mana kugira ukiranure n'abantu hano bagufashe nabi bibaho mu buzima bro yabana bibaho ibyiragira utubwire sibyo bibaho mu buzima ari umuntu ashobora kuza akagukoresha mu nyungu ze bwite atita akaza akakareba ibibazo urimo akagufatirana akagukoresha mu nyungu ze bwite sibyo nta kindi kintu bitayo sibyo tubwire tubwize kuri brother giye mu bintu byanshimishije no itaba imana yonyine yankabaye kampana kura mu diaspora arahumbi no kuna fiya cyangwa agiye ikindi kibazo kandi kitoroshye itaba imana yonyine yagasema imana ya abantu mu ijoro ribaro wariraye ariyo ushobora kuba wizeye ko ahantu umuntu ari wenda ari kwishima abizi ndabizi abizi byinshi byinshi bizaba ingaruka zo ndaziteguye byinshi bizaba byinshi bizakurikira ino videwo ndabyinjiye ni byinshi bizaba ariko icyo imana ikora kiruta icyo abantu bakora cyane so nta kintu rero nyitinya njyewe kugira ngo nabyemere ishano n'umwana yanjye akabigaseka nk'akeza bigaseka nk'akeza ubu uyu nguyu wari wo munsi wo kugira ngo tumenye ukuri kose kw'ibintu byose byinshi inyuma ya bino byose sibyo Ndetse kiba ari ikimenyetso cyajya ahantu hose kumvisha gakeya ibyo nshaka kukumvisha nta kibazo rwose Zamuravurime abantu babyumva ngiye numvisha ibihumbi 400 nagutayeho ni menshi ko nyine zamuravurime sizi nyamaga zamuravurime Bebê, vamos.
nyagasani mana yanjye. Eh! Bebe. Ndakomeza kugenda ngerageza kumubaza numva ibyo ari byo amakuru azajya hanze cyangwa se ukuri kuzajya hanze. Bye bye.